ariko iyo bibaye byiza ugategura ikintu mbere y'igihe, uha n'umwanya uwo wifuza ko azoganira kugisengera no kugitegura. Imana ibavugisha perezida na timu yose mukorana, Imana ibagirire neza ndetse n'abanyamasengesho muyobora. Ndashimira abayobozi bose bayoboye uturere, abo baratuyoboye kuko turi abayumbe mu turere twose tugezemo turi ku isi. Rero abayobozi ndetse n'abayumbe bagenzi bacu baturutse ahatari hamwe, Imana yo mu ijuru ibahumuje. Twikirize tuvuge ngo amen. Turashimira umugaragu w'Imana John Sabikaba turi kumwe dusangiye uyu mwanya. Ndabinezerewe cyane, Imana yo mu ijuru ibahumuje. Haleluya. Uramutse umwegeranye umubwire ngo ugabanire ijuru. Turi gutura ubusa nawe ugabane. Turashimira protocol ko batwitaho, turashimira abavandimwe baducumbikiye. Imana yo mu ijuru ibahumuje, twitaho rwose, muhabwe umugisha n'Imana. Uri imfura Mana we, ijambo ryawe ni ukuri, ineza yawe itagira umupaka. Semeni haleluya. Ubwo nababwiye ngo topic y'abanyamasengesho bose ku isi ni ugusenga. Topic y'abanyamasengesho ku isi ni ugusenga. Tumuganire igaburo kuko ntabwo mwamuri. Timubwira abantu ngo batange icacu n'itsibyanyu ba pastor bawe. Ariko ni topic yitwa gusenga. Semeni haleluya. Ndababwira ngo nimba hari umuntu ubayeho atitahura atiyizi, ni umuntu utazi gusenga. Twaganiriye amakuru Dawidi yaravuze ngo urinde umutima wawe, ngo kuko niho uje ubugingo bw'umuntu. Semeni haleluya. Amen. Ariko yaranditse kandi aravuga ngo umutima ngurusha ibintu byose gushuka, ngo kandi ugira indwara tuza wizera ko ikira. Semeni haleluya. Noneho rero amakuru yitwa gusenga, abagabo bitwa bigishwa bagendanye na Yesu. Semeni haleluya. Kubera ko Yesu ngo yirirwaga mu baturage ababwiriza, ngo ariko ngo bwira ngo gatahe. Amen. Amen. Noneho rero nababwiye ngo ikintu coro ni ukwitwa icyo utari cyo. Tuzi kuriya muri bose tubayemo, abanyeshuri babaswa n'abahanga bose bazambara uniform kandi bose bazahagarika imodoka bakamuka. Abagenzi twama tuhagarara mu modoka tugategereza, ariko tumenya abaswa izuba twavuga ngo muguma hano n'ubundi n'igihe mushikira ati buriya tugira abantu bitwa abanyamasengesho. Semeni haleluya. Sema haleluya. Ameze nk'abantu bari bakurikiye Yesu kubera imigati yari yabaha, kuko abigishwa bagiye kumureba ati se abantu bagukene hano hijya bataho umuze ducamuke dukomeze tuje gushaka aho tubwirwa ko bari imigati niyo bashaka, kandi twaraye tuyimaze. Semeni haleluya. Bibiliya yavuze ngo ari ahantu hamwe ari masenga, ngo umwe mu bigishwa. Semeni haleluya. Umwe mu bigishwa Petero aramwegera aramubwira ati tuza tugendana, ariko hari ibintu bimuze ukora tutaramenya, kandi twigeze guhura n'abanyeshuri cyangwa se abigishwa ba Yohana Umubatiza, twumva ukuntu babikoze, dusanga twebwe turi hasi. None twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije. Mukeneye kumenya gusenga. Semeni haleluya. Aramubwira ati cyane, barabwira ngo mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru. Ariko naratangaye izina ryawe
mureke mbabwire akagatatu aravuga ngo ubwami bwawe bubuze. Ngiye kubasobanura utwo tuntu dutatu mfite nja kwicara. Akambere kitwa data wa twese. Mureke mbabwire umugoroba nababwiye ngo itwari ikomeye umunyamasengesho w'ukuri azagenda ni izina ry'Uwiteka ririmo ibintu bitatu, ririmo Imana n'Umwana na Mwuka we. Semeni haleluya. Kandi hari ikintu cy'igitangaza cyatangaje. Satani aza tubwira ngo amasengesho yacu tuyokora tudahamagara ngo dufasha kudusengera. Uzi ko umuntu azananirwa kwisengera, mbabwiza ukuri kose nta muntu wo gusengera amasengesho angana n'umukene ukeneye amasengesho usinze wowe. Sema haleluya. Yaravuze ngo nimusoza muja gusenga muze muvuga ngo data wa twese uri mu. Semeni haleluya. Ugomba kubanza ukamenya ese uyu mugabo mwemera n'umuvyeyi. Kuko mugakiza, semeni haleluya. Mugakiza twaravuse. Twavukiye he? Twavukiye umunsi umwe twese turangana kuriya mugakiza. Twavukiye Igorigota muri maternite yitwa Igorigota niho twavukiye. Tuzava mu mugabo witwa Yesu Kristo. Semeni haleluya. Tumaze kuvuka twarize. Ngo tumaze kwizera. Semeni haleluya. Twakoze base twizeye. Iyo umukristo yizeye abakoze base. Bana zijya zababaye nazariya ngo kandi amatari karo yababwiye. Zoni zababaye. Ngo mukuri murantu turabutunga rero w'ipost. Semeni haleluya. Yarabize umuntu akamenya data wariwe. Mureke mbabwirire ijambo. Semeni haleluya. Iryo zina ryo kumenya ko uri umwana mu rugo uba ufite kwishikira ku bintu byose. Haleluya. Icyakabiri yaravuze ngo izina ryawe ryubahwe. Muzi kuko tutaza dutinyuka kuvugana ba data. Nimutekereze izina ry'Imana yaremye ijuru n'isi ikabirema mu bitangaza byayo. Ngo yarangiza irema umuntu. Ako kantu kazakamfishanya ukunda kukavuga. Irema umuntu ikoresheje ngo ifata mu gitaka ngo ikuramo umukungugu. Buriya naratangara. Igitaka n'umukungugu biratandukanye. Umukungugu umuyaga uzutumura. Siko kuri? Amen. Amen. Umukungugu iyo amazi awugezeho azahita awuhindura icondo. Imana ifata umukungugu ihita iwubumbamo inzu umuntu aturamo. Wa mukungugu wotumuwe n'umwuka n'umuyaga. Imana iwuha umuyaga ngo ari ubamo kiwatumuka. Barangiza Imana yamukwangu uzoza utungwa n'ibivuye aho wavuye. Siko kuri? Umuntu uri atunzwe n'ibivuye mu butaka kuko ni makomoka. Icyakabiri aravuga uzoza woga amazi ayambwira ngo nimutekereze umukungugu kuja muri dushe ukawumenaho amazi ugahita ubona usotse ugutwi kudahanitse ngo guhinduke icondo kuko ntimugaragara. Uzamba abakristo ubu tuzamura ibiganza cyo twera. Semeni haleluya. Abakristo ubu bavuga ngo nta mashimwe bafite. Ni ukuri kose icumweru cashize azaja muri dushe akabona neza izuru kirisigaye mu dushe kandi ni rukarakara ni umukungugu umenye w'amazi uhita uhinduka icondo kandi icondo ntiwokiyora buri. Yesu Imana yari ishatse gukora iki? Yari ishatse kuvuga ngo amashimwe si igihe twabyaye. Amashimwe gusa ni ukwitekereza wireba. Nirwanye rukarakara no kurwanya ibintu. Mashimwe. Semeni haleluya. Nashakaga kubabwira iryo zina.
iryo zina ndiyo turivuze mu isi y'umwuka. Semeni haleluya. Haleluya. Iyo turivuze gusa. Bwana sifiwe sana. Iyo dutangaje iryo zina, hari ibiremeka mu isi y'umwuka, hari n'ibipfa mu isi y'umwuka kubera gusa iryo zina. Aka gatatu yaravuze mu bwami bwawe buze. Nimutekereze icika ubwami, umutima w'umuntu waba intebe y'ubwami, reba n'umwami wayicaje ko ni kukoza umutima w'umuntu waba intebe y'ubwami. Nawe twe ku mugoroba n'uje Imana yaremye byose ntabiza bisaba. Nta muntu urumva uburyo ibitekerezo bivuye mu mutima bizamutse mu bwonko, mu bwenge, bijanye raporo y'umutima mu bwenge. Zashika ubwenge bugakora inama n'umutima, hari icifuzo umubiri usabye, bikarangira ca cifuzo bakireje, babonye ko kidakwiye kuko cogira ingaruka ku bantu, bakagita muri tagata, umubiri ugakora imyigaragambyo. Turazi ukabona utameze neza kandi utarwaye, ariko raporo y'umubiri itaba yashitse ugakora imyigaragambyo. Imana igira abazamu babiri bazabaho, igira izuba ikagira n'ukwezi. Umuzamu umwe aza akora amazi, agakoreshwa. Uzi ko natangaye? Uzi ko uja mu caro tugasanga amakuru yawe muri karite kujya nta kindi casize kiranditse ku byapa, ni icakoze. Nimba ari amanywa yakoze, iyo wakoreye amakosa izuba riza rivuga ati runaka yadukojeje isoni uyu munsi yamucaro yagizeho izuba riza ritanga rito. Semeni haleluya. Uvuga mu bwami bwawe buze. Iyo perezida agiye gusura ahantu, azajana buri kimwe, azajana ibiryo, akajana abamutekera, akajana uburinzi bwose bwuzuye, umutekano uhagije, n'abadogiteri babari. Nimutekereze perezida aje Ruto akabambaraza iwanyu uyu munsi, ni ukuri n'abaturanyi bakazabasaba imboga kibosubira kubera ibirenge bya perezida. Uwo muntu wasuwe na nyakuba ntiyosubira gutekereza ikibazo ca school fees, wasubira gutekereza ikibazo ca leta. Babwije ukuri kose. Iyo umuturage abonye gusa na microphone yingi akaba mu nyakubahwa perezida wa repubulika, hari umugabo wandikaje perezida akamaze n'iswamuzi akamubwira ataraho ngaho. Uzi ko azabaza ba minisitiri ico kibazo murakizi, turakizi, mugitegereje kifugisubiza. Akabwira wa muturage ati dore umuntu ngusigiye, kandi nibatagira ico bagikora uzabwira umuntu no wa muntu azagira ngo wagira n'umukora. Nimutekereze ubone perezida wova mu mubiri nawe, ariko noneho nimutekereze Imana yaremye ijuru n'isi. Semeni haleluya. Yavuze ko muzoza uja gusenga, uzuvuga ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe. Yego. Muzamutekereza ko ubwami bw'Imana bwatashe mu ngo zacu, bwatashe mu bugingo bwacu. Wowe iki? Bwana sifiwe sana. Gusenga rero, gusenga ni iki? Gusenga ni ubuzima, gusenga ni imbere, gusenga ni imbuga. Iyo dusenga, iyo umuntu aretse gusenga aba ari muri koma. Iyo umuntu aretse gusenga aba arafashe urufunguzo ruza rufungura icumba cy'ubusabane bwe n'Imana akaruka. Kandi ndeke mbabwire, semeni haleluya. Ndeke keza zikwemeza neza zikakubwira ngo uzoza uvuga amakungu twigeze tubona ngo twarasenze, nibo bantu tuzi igihe cyacu. Nababwiye uyu munsi ndababwira ngo umunyamasengesho ni uguhera ku mwana wabyawe n'umukristo kugeza ku musaza utegereje gupfa, kuko nta sengesho ry'umusaza ribaho. Nimurebe ikintu kigoye cya mbere ni icyitwa amasengesho.
uzi kuko umuntu yobyina kugeza mu gitondo ariko bavuga ngo basenge iminota 2 akaba arahumije. Nimutekereze gusenga uza kunanira umuntu gusenga ari ubusabane twaroba kukaba umutwaro. Niba abanyamasengesho bageze ku rwego rwo guhinduka umutwaro wo gusengera ni ukuri bari muri ko barongeye semeni haleluya. Iyo umuntu aretse gusenga hari umutazanywa witwa gusenga. Iyo umuntu asenze nibwo azayumva inyota yo gusenga. Buri umuntu yosenga yasenga iminsi 2 akumva yogeze. Iyo asenze bizamworohera kugeza 10. Ariko nimurebe nababwiye wende ejo nzabivugaho kubera impamvu z'umwanya. Ndababwira ngo hari iciciro cya mbere tuzaduhangana naco kugira ngo tuze kugera ku bindi. Urumva perezida avuga ikintu cya mbere umunyamasengesho azahangana naco ni umubiri. Iyo utaratsinda uno mubiri ni ukuri kose ayo masengesho ntabwo turarukiza. Niba umubiri wawe uzi kubwira ngo wiba ukama wiba, ukakubwira ngo sambana ukamusambana, uwo mubiri niba utarawucakaza ngo wubahe imbaraga zigutuyemo, izo mbaraga waraziforoma. Ababwiye abagabo 3 umwami yarababwiye ati turabata mu muriro cyangwa ko muragira ati turi seriye muze mbabajana wabajana out urabwira tumugiro nguyu turi twaze tubona ko wabukinisha bari tuzi kuri seriye mu Rwanda ariko Imana twizeye ni ukuri kose tidufite ikibazo cy'umubiri ariko bavanye mu nama y'umwuka umubiri tuzuza. Iyo umwuka wafashe umuntu neza ikintu cya mbere azahaza umubiri. Iyo umubiri ukiguhahaje uri materineri ubukiyawigabe uri muri koma kurahemburwa. Iyo umubiri ukiguhahaje kandi ureke mabwire umubiri uzutwerera ubwoba burasa n'ikindi kintu cyitwa kwizera. Yego ndabatenguye. Semeni haleluya. Ubwoba muri ubwoba bisho muza ukubwira ngo hari hari umutwanga kandi no kuri kandi ukamuri ndafite icumu ubwoba bwarantangaje. Uzuko umuntu aza yumva umusonga akama guhamagara ngo tukimusanze niki kibani umusonga none ngo abone bo bayumve dufite umuntu ushobora gutinya kurara adasinziriye ngo hari ipusi yabonye yayitondagira ku gipango cyane. Ipusi muzi ukuntu Pawulo yaranditse ngo twebwe iyo turwana ngo turwana n'ibyaha ngo byambaye inyama n'amaraso izo sibyo biriya muza murwana nabyo ni akazi mwihaye ariko ako Yesu yasize yarabuze tuzaturwana n'ibitagaragara. Ibya Yesu tubikorera mu bitagaragara kugira ngo bizare bigaragara. Semeni haleluya. Iyo dusenga iyo turi mu masengesho semeni haleluya. Amen. Tuba turimo twubaka urukuta rukomeye na Satani atinyuka kugira. Mureke mbabwire bavanga amasengesho aza akora icyo abantu bananiwe gukora. Icyo bita amasengesho. Umugabo umwe witwa Petero umunsi yari ari mu nzu y'imbohe ngo bamurajije bari mu mwice habaye ngo abanyetorero ngo barakinze ngo barasenga baratangara. Gusa uko abo amasengesho tutadusenga nk'aho twatugeza natwe tutayizeye ariko imbere y'Imana afite imbaraga. Kuriya mu mutima ni icyumba cy'amasengesho cy'Imana. Kuri Imana izivuga ikinyamurenge nimwe muzamubyumvaho ariko Imana izivuga imvugo juru umutima ukadusobanurira semeni haleluya. Iyo dusenga metre iyo dusenga
mukazaza katubwira ati reka gucika intege ejo mperuka mu ijuru numvishe bakora inama hejuru ati bagiye kutugira neza mukandaza yemere ko ducika intege azaba ati nyamunareka mperuka mu nama kandi numvishe bakuvugaho niyo mpamvu mukabereye hose cyane azareba abantu bose binjiye Yesu nababwiye ngo uzusanga mu rugo dutunze umwanya wa filime wa movie kandi isi yarantangaye uzi siko buri muntu wese ari busy abana bari busy na remote bari kuri katuni kujya bazareba ukazubiraho none abagabo nabo bari ku mupira ayiwewe abagore nabo bari kumbuga za mituwalite nabo bagize zabo ubungubu ukazamuma mu gikoni we abantu bose bari busy yemwe muze dusenge ngo reka kano gace karamye bakaryama bagasenga satani akabona parade ariko nimuriye gusenga kuza kunanira abasore bazi kugira umutima bakawugeza mu bushinwa aho bakoreye sare mande yicaye akamanuka akawunga nanga kiriya gifu cy'abanyake akagikubita wifura agahita agera mu bushinwa neza akagenda ariko bavuga gusenga kurana n'umusore Kampala nukuraseka TikTok tugaseka areba ku TikTok amara waje gusenga ngo mana urabizi natugiye kuryama ngo kutugereza akaza ngo mana ngo nukubwira ijoro ryiza amasengesho nicyo kintu cyonyine kizaguterera abantu rero mudufashe umuntu w'umusore azananirwa gusenga ariko igisirima tukabira ibyuya tukabitahana utofata n'umwanya muzi uburyohe bw'igisirima n'amaso y'abantu woza muno wenyine ntiwoze cokunanira umugabo wo bamusenga ibyo ugatanga uriya n'imbaga nziza n'amaso y'abantu baba kureba gutya wowe ukina ugaca mu gitondo ariko bakubwira ngo we ibiremere y'umutima Yesu wacu gusenga n'ubuzima wokorera no mu kazi wokora niyo wagiye mu muhanda mbabwiza ukuri kw'Imana nzava kayore kubera mu gitara kabona shika natagangaye kama nururukira gara kama ngenda sengera ibyifuzo nkagera mu rugo nkamuvuga ngo amen tese amen ayito tinaza senga tinaza basengera tasenga yibaje mu cyuzonge ndashika njyana ariko kubera gusa mubitanga uko tubwira abakristo baza basenga bagasinzira batamaze gusenga bagatanga amen ababyutse ngo amen amen ndetse yo amen ani ngo yibagwe kwitanga